Zino kwibutsa abantu bose ko man, ibintu turi gukora ntabwo ari fresh. Hari abajya muri mapostinga abandi bantu ari bazima, ufata nk'umuntu uzi neza ko ari muzima, then bikarangira umwishe, umwandiko ngo yitwe. Gusa ntabwo ibintu ari ibintu byiza man, tujye tubaseriye kandi tujye twubaha abantu, kuko biriya bishobora kubipostinga mufitanye beef yanyu, ariko ntabwo ari byiza kuko abantu bose barabireba. Iyo umuntu abirebye rero bituma nyine atari ibintu byiza. Nimba njye mbirebye nta kibazo dufitanye, wenda ari inshuti yanjye, nkahita mupostinga ngo RIP RIP, ugatuma nanjye nanjye gutataguza amakuru kandi ibyo bitabaye, ntabwo ari ibintu byiza. Ntabwo navuga ati umuntu ndamushyira hanze. Gusa nyine tube serious, tube serious mu byo dukora, tube serious mu byo tugiye gukora, nyine byose tujye tuba serious. Gusa ntabwo iki ngiki cyanzinduye, ikintu cyanzinduye cyane rero kugira twisekere, ibintu bigende neza. Ya aho turakora, subscribe uyikore kugira ngo bibashe kugenda neza, comment, share ndetse na share, hanyuma tujye duhora twisekera. Ikintu cya mbere cyanzinduye kugira twisekere uyu munsi ni ibintu bigeze kumva kera nkiri umunyeshuri, nigaga muri senior 4, ni I mean senior P3, P3 ndabyibuka. Icyo gihe nari ndi na chef muri class, abantu twiganye nyine muze kwivuga muri comment. Nigeze kwandikira umukobwa, maze kwandikira umukobwa nari nashyizemo supadipe. Ikintu yakoze, yagiye kundega supadipe yayikuyemo. Icyo gihe barankubise byataye, ntabwo nzigera ibyo bintu iyo byambaye n'igipine. Ikindi kintu kigeze kumbaho kera, ikindi kintu kigeze kumbaho kera ni ikihera, ni ikihe? Iyo nambaye ingofero gutya simba nsa na Riderman, nayikuramo gutya nkahita nsa nk'andi w'umuntu, sibyo? Ntabwo nababeshya n'ibyo ngubu. Ya akandi gakuru n'uyu munsi bafitiye, kera tukibana na nuza n'umujama bita Clapton, twaraturanye ahantu bita Ikawange muri Rukara, ku bantu bahazi hariya. Abantu kera, abantu nyine bambaraga ubusa, ibaze ko na Clapton yambaye ubusa arimo asirimba mu rusengero, arimo yikubitira agasirimba ke, cyangwa se kwa kundi nyine abisilamu babaga bari gusara, reba Gisikizo, Gisikizo umupira ngo neza ko mu munsi ukabona ari imbere yawe arimo aragira ngo wallahi wakiba, wajya ukabona Gisikizo. None byabisekeje. Ya man, reka tuzakomeze ubutaha. None ndizera kuri gukora subscribe kugira ngo kugenda neza. Ndabakunda cyane, dukora twisekera nyine tu. Nimba wumva ko ari byiza wowe ukaba ushyigikiye, binyereke kora subscribe, nimba kubita amasho ya danger. Ndabemera cyane.